Kugushobora bari kugushobora. Umutesi arageza neza, barashaka. Ubu Nzovu. Nancike mumufate bugwate nate. Ide. Ubu Nzovu baba bari kuguka ari abakire koko, bafite izo modoka eshanu, Nzovu akajya akicara mu Nzovu? modoka. Mu rugo. Hari Umurundi wabayeho, uri kumva? Nibyo bari kujya bivuga. Umurundi yabayeho intambara ikirangira y'u Rwanda, kumva? Noneho isi yari minisitiri. Wa Murundi se? Itonde manze nkubwire. Noneho umwana wiwe yaragiye yiba imodoka ebyiri, ahita azambuka azizana mu Rwanda. Bamufatiye mu Rwanda yibye imodoka ebyiri. Ibaze! Noneho se yari minisitiri. Uzi si ikintu yamubwiye? Ngo ko wibye kandi uzi ko mfite imari? Umwana yahise amusubiza ngo rwawe ni urwawe, nanjye ni urwanjye. Uri kubyumva? Ibyawe ni ibyawe, nanjye ibyawe nyine, nanjye ibyanjye ni ibyanjye. Nzovu, uhita umubaza, uwo mwana yari Uri kumva? cyangwa Uwo mwana yari yarananiranye cyangwa ntabwo yari yarananiranye? umwana mwiza. Umwana yari yarananiranye. Ntabwo yananiranye. Ese kuki yagiye kwiba mu modoka? Ntabwo yazibye iwabo, niko nakubwiye. Kandi iwabo zari zihari. Iwabo zari zihari nyinshi. Yagiye kwiba iz'abandi. Yafashe iz'abandi, yereka iwabo iki ko afashe ibye. Nanjye ndabaha urundi rugero. Iwacu hahoze umugabo, ni mbere ya jenoside. Uwo mugabo yari umukire, afite, ibaze, yari afite ibagiro, afite na Dayihatsu. Nzovu twagihuje. Urabona Dayihatsu ya mbere ya jenoside, uwo muntu yari umukire, yari afite amaduka, afite iki, ariko ntagire icyo amariye abana be. Wa kera. Nzovu urabonekera nubona igishyura vuze kikantangaza. Umwana. Umva se, ubu ngubu wakira ngo umuntu ufite ubutaka, ubutaka urabugurisha ukaza ukabimbwa, wari kuvuga ubutaka. Uzi ko ubutaka ubimbwa burundu ukanamoka ahubwo? Man, njyewe nzi umupeti wabo, man. Wabo bari abasizi, asigarana ba sisiteri biwe, baragurisha, man, sitasiyo, amasitasiyo bafite. Isi yari afite amasitasiyo nk'angahe, uko byumva, man? Bro, uguze umuji, ni ba baji basaba ifege wa kigabo. Ku muhanda. Kubera yuko ntabwo, ahubwo ntabwo no kuzigurisha, barazikodeshaga, man, ariko azikodesha igihe kirekire, wumvishe? Igihe kirekire, bro, uri kubyumva? Umuji afata miliyoni 50. Ubwo si kuvuga ngo agiye gufata breakfast, yagiye kuyisangira ngo n'umuji ngo South Africa, man, ngo. Nzovu, ibintu byo kuvuga ngo amafaranga uyakura ku b'iwanyu, ntabwo ibyo bibaho. Muri South Africa. Unuka. Nyine bariji yanjye uti ndaje dusangiye Ubutaka ngo biti breakfast. Ubutaka. Agafata indege wa kigabo saa 10. Yafataga indege agiye hehe? Ntabwo ari ukuvuga ngo yabikoze buri gihe, man, ariko utwo tuntu natwo turi mu bintu byamusoje, kuba wafata indege ngo ugisangira n'umuntu South Africa ngo breakfast, man. Ibibazo. Mukagenda Inyuze mu mugasangira. gitondo. Wowe impamvu wowe utari kubyumva, ukumva ko ari ubugoryi, ni uko ayo mafaranga ntayo ufite. Ariko umuntu uyafite aba yumva yuko bibaho. None se wowe utabasha kujera wenda n'ibihumbi, wenda tuvuge 10, ukaba ufite ibihumbi Noneho 10, ukumva kuri yuko ugomba Afrimax kurara mu nabonye kabari, umujama, umuntu ufite ibihumbi uri kumva, 10 wo muri akwiriye kurara mu Nigeria. kabari. Icyayi mu Bufaransa. Oya, umuntu ufite ibihumbi 10 akwiriye kurara mu kabari. Aha nibo batuma utubari. Ubu se nkubwire abantu bafata ibihumbi 10 bakaba batarara mu rugo, njyewe mbakubwira? Barahari benshi. Byari n'abo nzi, nawe uzi, n'uyu ngo tunaziranyeho. Nawe ubwo. Nawe. Nawe urimo. Wafata ibihumbi 10 rwose, kurara mu rugo bikaba ikibazo. None se umuntu ufite ibihumbi 10 Hari akwiriye n'ubifata kurara mu agahita kabari? ajya kurara mu rugo. Hari urara mu kabari, hari n'urara mu rugo. None se ko hari umuntu utazi yuko ibihumbi 50 byavamo umushinga? Ntabwo bahari se? 50 ushobora kuguramo ikibwana cy'ingurube kikabyara. Uwo nawo ni umushinga. Ihene. Hari n'abaguramo n'ubumashini bw'injugu, hari n'abaguramo n'izo capati. Yewe, 50, ngiye imishinga ntabwo bajyamo irenga 50 wo kuyumva. Uri kubyumva, bro? Ariko hari abaji bafata 50 akamupfira ubusa. Nanjye ndimo ko njye nta mushinga nakora 50. Kubera iki? Nta mushinga nakora 50. Nasomye ku nzoga ya 50, nsoma no ku yangahe arenze ayo 50 nyiguriwe, nkumvishe nanjye kuzayisoma noneho nyiguriye. Ariko ibyo niho ngendo bazavuga ngo Imana ntituzayigondoze, ngo kuki uyakira ngo. Noneho nguzi ukuntu ibintu bimeze, abana bo mu bakire ubu ngubu nibo bafite amahirwe menshi cyane yo gukena kurusha abana bo mu bakene, kuko umwana wo mu bakene kuri iki gihe Nta nubwo wumva avuka adashima. ntacyo kwirara afite, ariko uwo mu bakire avuka afite kwirara, wumvishe? Bikaba byatuma adakira. Muri ino siro ntabwo wakwiranga ngo bikunde. Urutekereza yuko ese kamubaza kubera iki Cristiano suza amafaranga afite, wenda urayazi tu, ariko niba waba utanayazi, uziko wari umuntu ufite amafaranga. Ese kubera iki kuri izi saha agisubira mu kibuga, sibyo? Agashota baro, agacenga, agakina, azi yuko umuntu ashobora gukandagiraho ahangaha agasigara Akavuna ikibuga ka agendera mu kaguru. mbago, kandi amafaranga yifuzaga yarabonye, ndetse afite n'amafaranga menshi cyane. Kubera iki agisubira mu kibuga agakina? Ni uko ariya mafaranga we arabizi neza ko yariye yashira, akaba umukene. Ibyo byose Amafaranga bikaba afite history. yashira. Ibyo byose yari afite bikaba amateka, ariko si icyo ashaka, aracyashaka kwiteza imbere. Uri kubyumva, bro? Rero kuri iyi si nta muntu afite ibyo yagezeho ngo yumve yuko ngo agomba kuzakira. Nta bintu ngiye naba naragezeho ku buryo umwana wanjye avuka avuga ngo yabigize ngo ni umwana wo mu bakire, ngo nawe azakira. Ntibibaho ibyo. Noneho ntibibaho. tuvuge ko abana bawe bazakina Ntibibaho. Movie nabo, Nzovu. Nzovu, abana bazakina movie. Uyu mwana ko yihitiramo, ashobora gukina umupira. Reka noneho bavuke noneho waragafashe. Sasa rero Nzovu, reka bavuke noneho waragafashe, uvuga uti ugiye ufite miliyoni 100 nsevinze kuri konti. Ese ufite miliyoni 100 wasubira mu gitondo kujya gukora? Wabyuka mu gitondo ukajya gukora? Miliyoni 100? Eh, uzifite wabyuka mu gitondo ukajya gukora, wajya ku kazi? Narongoye umugore w'umuzunguzi. Eh, none se urongoye umugore w'umuzungu muri izo miliyoni 100? Yego, ubona ni umushinga mwiza. None se umugore w'umuzungu umufite wamurongoye None baza ari muri izo umukene miliyoni bohereje 100, muri byanze Afurika bikunze gukora intuza. zizaba zikiri miliyoni 100, wumvishe? Insimbura Zizaba zikiri gifungo. miliyoni 100 warongoyemo umuzungu, zizaba zikiri miliyoni 100, ntabwo warongoyemo umuzungu. Aha sasa warongoyemo umuzungu rero, sasa zikaba zikiri miliyoni 100 zagabanyutseho. Mu gitondo wabyuka ukajya ku kazi? Eh, wajyayo. Bitangiye gutogota mukunda. Wagiye rero ntabwo waba warakize. Biri gutogota bitarashya, ariko birashya. Ariko wirinda kubifungura cyane, uhita ufungura. Mufunguraho akanya gato. Isafuriya mama ishyuha kubi iyo byabize rero. Naho ubundi Nzovu, gukira ni impanuka. N'ubu ngubu wagenda ugatora amafaranga ukaba urakira. Niyo koko navuga ngo None se ubu ntabwo dutoragura miliyoni karara ishize? Iyo saha. Avuye kuruka. Buriya waba hari ibintu utazi. Cyangwa ngo yaturuka. Buriya hari ikintu wowe utazi, gukira man. Gukira ntabwo ari ibingibi Ntabwo ubona man, bro. naturuka. Kuko ibingibi umuntu abivamo Avuye kuruka. Ukaza ukabijyamo. Njye hari umuji nari nzi man, yari majoro. Ibi ngibi byo barabituroba. Njye hari umuji nari nzi, yari majoro man. Ikintu cyarangaje, bro, icyo gihe nabona n'akazi gutya nyine, nimera aho ngaho icyo ngenda nihiriga gutya bisanzwe. Njye nari umukomisiyoneri. Jackson. Ubyumva? Jackson. Utemewe, udafite n'ikarita y'abakomisiyoneri. Icyo gihe barazanye amakarita y'abakomisiyoneri. Wumvishe umujyi wanjye arandangira, ariko yakubye ibintu nabyo nawe ati nta hantu nahigira, amazu mu gatega yose yari nyazi. Umujyi muhigira inzu ibyumba bibiri na salo. Wumvishe akoze, yari afite abana bangahe? Yari afite abana batatu: Olivier, undi umuhungu we ntabwo mwibuka, murumuna wiwe, n'undi musista wabo. Wumvishe, bro, wakemera se yuko majoro yaje kuba mu nzu y'ibyumba bibiri na salo tugera yabaye n'imodoka? Inzu yiwe mbaze wakoze n'iki cyari cyamubaye? Kubera Yateje gupfundikira. cyamunara i Nyamata. None njye nabaye komisiyoneri, kuki ntabwo ajya murangiye inzu kuri ayo marido nyagurira tugeze niya guteza? Wumvishe amarido yandi, marido akanyura hasi. Wumvishe, bro, inkoni ndende, nibwo namenye ko habaho inkoni y'10,000. Bana ntabwo nari nzi ko ari inkoni. Bana nibaje ukuntu umuntu agura inkoni Hatari hino, y'ibihumbi hatari icumi hino. yanashyira no kuri gakirete cy'akabazi igiti man, ikajya izenguruka icyuma n'iki, tujya kuyateza man. Bari na Jimmy, bita Jimmy rwose, uwo hariya mu Gatenga hariya bita Jimmy, namundaga mu Jimmy. Banabonaga natwe aho ngaho rero baraza batangira ubuzima aho ngaho. Borozi babona kubwiye ko njye wabaye umukomisiyoneri, njya zimya nirwa nirukanka cyose, nsagura kibiri, nsagura 1000. Ukubyumva man, bro? Umuji si yari akize, si yari arenze se, ariko abapeti be barasigaye ahandi man, batanamuhereza na respect. Noneho abapeti babo biwe, bro, impamvu twebwe yanadukundaga, yabonaga abapeti biwe ari twebwe tugenda tugira iki, tubashyira muri mood. Kabatere ko nta mupeti azanga ngo aje gucuruza imyenda, azana imyenda ingahe? Yari azana imyenda 10, nuko azana imyenda muri envelope, akaza amuhereje angahe? Ari amafaranga uzinyaguhereje, ntanakwishyura, ntagoheza, ntanarenze. Umva ko uturopeti azakira akajya gutyo. Njyewe nkumva ndishimye, ariko icyo cyatuma nishima ni amafaranga n'ubundi yampereje, ariko nibyo avuga ku mutima wawe uti njyewe nzakira, kandi ubundi koko nzanakira. Wumvishe man, bro? Ariko umuji Urumva koko wafunguyeho gatoya kweli. Funguraho gatoya, byihorere. Gute birikora? Nese uri kubyumva? Ariko uwo mupeti ntabwo ari kujya gukora nk'ibyo ngibyo nkora, kandi yaravaga iwabo bamuhereje 50, ugenda ujya gusangira n'abashuti bawe. Uri kubyumva, man? Ariko njye n'abanzi aho bashuti banjye bahateraniye, cyangwa abanzi ko ndi buhunguke mu nama ye kuri Sodoma mwe twakoraga inama nimugoroba. Ku kiranguzo. Ku kiranguzo, wumvishe? Kiripa bati umwana ajya mu hasi. nama nafitemo na kiripa byuze wenda nta n'igihumbi. Wumva ni Ariko biriya biboro bari babituruze. Mbese man, bro, ese hari umuntu wabashije kwiriye ngo ngende no kuri taga? Mbese ubu ngubu sinkiri kuri taga, bro? Mbese hari icyo nari nanabura? Ariko byibuze wenda ubu ngubu nshobora no kujya mu iso ngiyi ngiyi mpamvu y'amaso ushobora kumbona ngo yesita se ushobora kumbona za hariya za dipu, ntushobora kumbona za pipo, wumvishe? Ntushobora kubona ubundi bubare ubwo ari bwo bwose, wumvishe? Byibuze wenda ku mutima nzi yuko Pipo. afiteho itike inyura ubwo itike inyura ni itike ihagije iyo amasaha akuze moto zirahenda, ntafite amafaranga ya moto anyura, wumvishe? Biba bikaze. Njye ntabwo nzongera kunywa akantu k'akabuye ngo ngire mombe gutyo cyenyeye. Ubusome. Tutagezemo. Niwe se? Kandi iyi ni Ngiye kujya nyabika inzovu yo kugira ngo yemere. Hano mu rugo sinakubwiye gasuperi. Amanukana akabuye, dufite icyaka. Yamanukana akabuye sha. Turuze manuka n'akabuye se. Hano hari imvange iryoshye, manuka n'akabuye, hano hari imvange iryoshye. Noneho twabuze uwo dusikama. Yo. Yo. Umva se, reka muguhe ntare. Bikore neza. Manuka n'akabuye. Nishima. Shima. Yo. Ngwino nyine, manuka umanukane n'akabuye aho ngaho ku ruhande. Walayi manukana akabuye, dore ni inzira. Ariko natwe hano imvange irahiye wakira. Ahise akupa. Arisa kuko ntabwo gucura. None se akubwiye ko agezeyo ubundi? Ni umwesikoro, aratubera nka wa wundi w'ejo. Kabaye. Asabura umushe w'ubunyobwa. Hariya hari n'ubunyobwa, uramenaho ntibitangira. Hano ushyiramo bwahiye. Si ibigaragaza se ko byabaye? Ahubwo ubunyobwa mu bushyiramo wakira. Igitoki cyawe bwashirira iyi safari ni kumena. Mushemu. Aho Bwahiye. bwashiriye Iyi ariko safari ndayizi ariko kumena. Ah, nzovu bwashira mukabimena, ariko wayotse. Ubunyobwa budahiye. Urumva bya bintu warayinyweye yange kumanuka. Ndabizi neza yuko butabiberagura ko bwashiririye, ariko buriya uzi noneho muburebere bibisi. Iyi safari ntabwo uyizi, njye uyizi. Hasi wari ubunyobwa burakaranze, kereka nimba bukaranze. Ubunyobwa burashya. Ah, wayagaye. Amavuta yacizemo se usukamo Zana mani. amavuta nayo Buriya tuyashyira. ubunyobwa buteka mani bukazana amavuta hejuru, ukadaha Ikibazo amavuta nta hejuru. gasenda dufite. Amwe atabaho. Ukayatekesha ibindi bintu. Ariko kuri cya hari urusasi n'umuntu. Mani batogosaga ubunyobwa, bro. Mu buryo barya ubunyobwa ntabwo ari gutyo tuburya. Hehe, i Bugande. Oya, ni Nyagatare tu. Nyagatare n'i Bugande ni kimwe. Igikoma cy'ubunyobwa. Kuva Izi mani. Nyagatare n'u Bugande Bro, ni nk'aho ari kimwe wakintu. Kuvuga ngo nyine ngo ujye kurya umunyigi, ujye kurisha ubunyobwa. Ubunyobwa si ko baba babuhinga, ko baba babweza, ko atari nk'ako bataba baguze ku Bagira ijana. ikinyiga cy'ubunyobwa, icyo bita Bo ndakubwiye ngo ubunyobwa bo barabwiye. Gusa iryo cupa urisigiye. Gushesha. Iryo naryo bararigura harya? Hejuru hakavaho amavuta bakayadaha. Reka tuzajye koza wa mugabo amacupa agura uko aba ameze, kuko hano munywa amabuye kubi. Oya. Ubwo tujya duhindura tugura yo. Ririya rimeze nk'akabuye ntabwo barigura, bagura ririya rindi ry'1000 rindi twari turi kumwe iri. Byahiye, ariko reka bishe neza. Iri. Iyo bagura. Bagura rimwe ry'ibitugu. Imifuniko se? Ngiye kujya cya gikapu cyanjye noneho ngiye kucyadura neza. N'ubundi nyijyana mu kabari nkacyuri amacupa ya Bralirwa, kandi ntafite gahunda yo kuyagurisha. Uzakijyana mu kazi Jackson akira mani. Kagana nyine ivumbi ryarakaze. Ubike neza sha. Usigaye ugenda wihanagura ivumbi aho turi kugenda hose, mbona ari kwihanagura. Nzovu sha, Nzovu ngo waravutse iwanyu bafite ubutaka mu mudugudu. Byose reka nzane. Agasorori. Ese ko hano mfite atanu, nta muntu wakongeraho ngo tubone akantu? Agasenda kanyaka. Hmm? Mujyane mugere mu biganiro. Se mu bantu se nijye wabuze. None se Yanditse wese ubimubaraho? Yanditse mu bukire. Ah, ariko nawe Yanditse nk'ina. Oya, banza ubiganire neza. Oya, niyo tujyane turebe ko tubiganira, turebe igende wanankopa cyatwana. Inde se wakukunda? Wowe. Ariko ahubwo reka dutegereze Mutesi. Wowe tuzamuke twabona. Mutesi agiye atanaza. Eh? Mutesi ntabwo. Wasiga telefone kwande se? Kwa se? Ariko namwe musigaye mukunda kurwatiriza. Muri minsi witekereje. Ariko biga amaze iminsi Ariko agura mana, yivuye amaze umuntu, iminsi agura yivuye umwaka. ntarebe. Namwe yive mwakishe ajya yasabiroka. Bigari mu bantu rwose banze kumva, abandi bo rwose ndabona rwose kumva byaradufigi. Atanu ufite. Njye mfite atanu, uri kumva? Bigi uzasanga ari bigi. Njye mfite atanu. Wahora ngo ubone ngo yananutse, ngo yashizemo, ngo yacitse. Reka tugende, nibikunda nta nibyanga turatugaruka. N'ibyanga muzane mu rusenda rwa 50. Ariko umva se. Ukihorera. Umva se, phone niba muyitwaye, ariko Mutesi nababwira ngo akandi karaje, ntimuvuge ngo karahari. Kandi umuntu ashatse amafaranga akarangura nk'ikarito y'ibyuma hano, mwakwikopesha. Ubu urayijyanye, urahita umubwira ngo ubaye baguze akandi. Ntukagire icyo umubwira. Wavuze ko dufite ubukene, dutegereje akandi, aribyo. Ngende ikigenda ntabwo. Na Jire yadusikaminze cyagiye kare avugana na Mutesi, si ubibona? Ese amwe murayajyana? Barakazana ntariko.